Umuhanzi Bwiza asohoye indirimbo yise "Best Friend", yakoranye collabo n'icyamamare The Ben. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pelo TV Happy, ngiye kubagezaho indirimbo ya Bwiza. Amateka y'aba bahanzi se bateye gute, imiterere n'imico yabo? Ya twakomeje rero. Bwiza ni umuhanzi ukunzwe mu Rwanda, ni umukobwa wigaruriye imitima ya benshi, akaba amaze kugira 292,000 by'abasubscribers bamukurikirana, akaba amaze kugeza ku rubuga nka YouTube video 59, akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki 29 z'ukwa mbere 2019, nibwo yatangiye gukoresha urubuga nka YouTube, akaba amaze kurebwa na miliyoni zingana na 24, nibo bantu bamaze kumureba. Nyuma y'amezi 3 ashize adakora indirimbo, nibwo akoze indirimbo. Naho The Ben we ni umuhanzi waciye agahigo, ufite indirimbo 17 cyangwa se video 17 ku rubuga nka YouTube zonyine, ariko akaba amaze kugira 381,000 by'abasubscribers bamukurikirana, akaba amaze kurebwa na miliyoni 46. Muri kumva ko ari nyinshi, ari umuhanzi ukunzwe kandi urenze. Bwiza rero akimara gukorana n'uyu muhanzi iyi ndirimbo yise "Best Friend", uyu muhanzi The Ben, umuhanzi ukunzwe cyane, umusore mwiza cyane wahuguje abantu benshi, ufite ijwi ryiza nk'uyu mukobwa Bwiza, agiye guhita azamuka nawe ahite agira abantu bamukurikirana benshi cyane, kubera ko yakoranye n'icyamamare. Kugira ngo umuntu aguhe collabo bisaba ibiceri bitubutse, bitewe nawe n'icyiciro ariho. Buri muntu ajya aho yishyikira rero, ariko uyu mukobwa yawubaze neza, agiye guhita aba icyamamare birenzeho, agira abantu benshi bamukurikirana. Muri kubona ngereranyije n'imibare nagiye mbaha bwa mbere, imibare yiyongereye y'abasubscribers. Ya, niba uhageze rero, kora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo. Tubagezaho amakuru yose abera mu isi, cyane cyane mu bihugu bya Afurika, amakuru ya diplomasi. Ikindi, wadusanga live, tukamamaza ubuntu kuri live kuri Pelo TV Show. Kugira ngo uzabone amamenyesha ko twauploadinze indi video, wakora subscribe, ukaba witeganyirije ubuziraherezo, tukazajya tukugezaho amakuru yizewe gatanu kuri gatanu, n'ibibera ku mbuga nkoranyambaga byose. Tuba tuhari, tuba turi update kugira ngo tubafashe, kandi namwe kugira ngo mumenye amakuru. Ukurusha amakuru aba akurusha gutsinda. Niyo mpamvu mu ishuri cyangwa se mu bantu 1000, urusha amakuru abandi niwe uba uwa mbere. Muri iyi si ntabwo wabaho utagira amakuru yuzuye, ntabwo bishoboka cyane. Ya, rero twamamariza ubuntu nk'uko nagiye mbigarukaho. Wadusanga ku rubuga nka YouTube dukoresha rundi Pelo TV Show, nawe twamamariza ubuntu n'aha ngaha.